Comeback nakubise. Nibayishyiraho erekore, nakubwiye ngo nihagira umuntu usohora indirimbo nk'iyi, mbivuze turebana gutya, ndafata indangamuntu nyitware kuri NIDA hariya Kimihurura, mbabwire nti mwakire indangamuntu munkure mu gitabo, sijye singira Umunyarwanda, mfate pasiporo nyitware hano Kacyiru munsibe njyewe Superman ngiye gushaka ikindi gihugu banyitirira, kuko ibyo bintu ndabizi ko bitashoboka. Ni nko kuvuga ngo wambare ipantaro icishije mu mutwe. Ibyo ni ibintu bidashoboka, ntushobora gusohora indirimbo nk'iriya. Ndanashimira n'abantu bamaye congratulation mbere ya byose. Ko ntabonye abahanzi bakomeye bayipostinga? Oya, nibyo nari nshatse guhabwa. Abahanzi bakomeye, abafite ubwenge barayipostinze, abafite ubwenge barayipostinze. None mbone no kubabwira ko izasohoka video yayo kuwa mbere. Iriya ni audio wabonye. Dumba yarayipostinze, Nzeyimana Rake, Televiziyo Rwanda yayipostinze. Ndanashimira mukuru wanjye Ntore Masamba, yarampamagaye cyane, ndamushimira, arambwira ati: "Kabisa Badman," ati: "Noneho ndanjye ndemeye." Buriya umuntu mukuru wawe wubaha iyo akubwiye ati: "Kabisa akazi wagakoze," burajya utera isaruti. Oya, narayikubise.